80% by'abakristu bashobora kuba batazongera kwerekeza ibirenge byabo mu nsengero bitewe n'amategeko mashya yaje mu igazeti nshya ya leta. Reka mwumve aya mategeko ukuntu akakaye kandi akakariye buri wese, yaba umupasiteri cyangwa se umukristu n'urusengero muri rusange. Muhawe ikaze. Aya ni amategeko yavuguruwe ndetse haza n'andi mashya. Byabaye ku itariki 7 z'ukwezi kwa gatatu 2025. Itegeko rya mbere tugiye guheraho, nubwo rikomeye ariko ntabwo ari ryo rikomeye kuruta andi. Irikomeye kuruta andi ni iriri ku mwanya wa nyuma. Ngaho mva, okay. Tunyuzemo mu ncamake, reka hano hari itegeko rya mbere ryashyizweho, riragira riti: amatorero yose agiye kwiyandikisha bundi bushya mu turere. Ayo matorero agiye kwiyandikisha bundi bushya mu turere, mbere y'uko bayandika azajya yishyura 2 miliyoni adasubizwa. Kwiyandikisha mu karere ni 2 miliyoni ku itorero cyangwa se idini iryo ari ryo ryose adasubizwa. Iryo ryari irya mbere. Kabiri, ubwo ni incamake, turagenda tunyuramo mu ncamake. Uhagarariye itorero n'umwungirije bagomba kuba bafite impamyabumenyi mu by'iyobokamana cyangwa se equivalence, barize nibura amasaha 1200. Ndarisubiramo: uhagarariye itorero n'umwungirije bagomba kuba bafite impamyabumenyi mu by'iyobokamana cyangwa se icyo bita equivalence, barize amasaha nibura 1200. Iri ni irya kabiri. Irya gatatu, amatorero agomba kuba afite action plan igendanye n'iterambere ry'imibereho myiza y'abaturage bari mu karere. Amatorero agomba kuba yarateguye ibijyanye n'uburyo agaragaza azateza imbere abaturage bo mu karere iryo torero ririmo. Iryo ni itegeko rya gatatu. Action plan ni ukugaragaza, baragaragarije ubuyobozi ibyo bagiye gukora bigomba guteza imbere abaturage bo mu karere. Ikindi gikurikiyeho, icya 10. Icya 10 kizajya kinyura muri banki. Nta muntu wemerewe gutanga icya 10 ukabonye, kizajya kinyura muri banki. Iyo ni tekinike yo kugira ngo ayo mafaranga yo muri banki nyine abe yabasha no gukurwaho imisoro ndetse n'ibindi. Ikindi gikurikiyeho, amaturo mu rusengero cyangwa se mu nsengero no mu biterane bizajya bimenyeshwa akarere na RGB. Igihe cyose hari abantu bagiye gutanga amaturo mu nsengero, igihe cyose habaye ibiterane bimwe biba ku gasozi hanze cyangwa se ibitaramo, hakabaho kwitanga kw'amaturo, ayo maturo bigomba kuba byamenyeshejwe abayobozi b'akarere cyangwa se ikigo cy'igihugu bita RGB. Nta maturo azongera kugenda gutyo ngo ajye kubarwa n'abadiyakoni, ngo nta abayobozi bagomba kuba babizi uburyo ayo maturo yatanzwemo. Igikurikiyeho, urwego rubifitiye ububasha ruzajya rukora ubugenzuzi bw'imari y'itorero, rwabimenyesheje cyangwa se rutabimenyesheje itorero. Amatorero agiye kujya akorerwa icyo twita isuzuma, kugenzurwa. Akarere cyangwa se inzego zibishinzwe zigomba kujya zibatungura, baba babimenyeshejwe cyangwa batabimenyeshejwe, bakaza kugenzura amafaranga binjije, nk'uko batungura ikigo cy'amashuri, nk'uko batungura ibitaro, nk'uko batungura n'ahandi n'izindi institution zose. Bagomba kujya batungura urusengero, barangiza bakarugenzura ngo barebe amafaranga urusengero rwakesa rwakoresheje muri iyo minsi. Noneho hano hari icya nyuma twabwiye ko ari incamake. Icya nyuma kiravuga ngo buri rusengero rugomba kwandikisha itorero mu karere. Bizajya bisaba imikono y'abantu 1000 bafite indangamuntu na telefone. Kugira ngo urusengero rwemererwe mu karere rugiye kwiyandikisha, rugomba kuba rufite sinya z'abantu 1000, 1000, abantu 1000 basinye n'amarangamuntu yabo ndetse na nimero za telefoni zabo. Ngaho mumbwire mwa bantu, aha hantu murumva hari idini rizahikura? Yego, turabizi neza ko amatorero n'amadini menshi n'ubundi hari abazungu baba bayari inyuma n'abaterankunga bakomeye baturuka mu bihugu by'amahanga. Ariko reka nkubwire. Amatorero azabasha kino kintu ni amatorero make kandi nayo akize. Noneho hano abantu bitwa abapasiteri n'ababwirizabutumwa bandi barya amafaranga y'abaturage cyangwa se bapfusha ubusa amafaranga bayakoresha mu nyungu zabo bwite, ahangaha murumva ko bazajya bakontororwa. Nta mafaranga azongera kwinjira mu ikofi yabo, bazajya bajya kuyabikuza ku mabanki, kandi banki ayo wabikuje yo uba ugomba no kwerekana icyo yamaze. Hanyuma hano ewana twa tudini ujya kumva ngo uyu munsi havutse idini, ngo ejo havutse ngo itorero, ngo mu gace runaka, kubona abantu 1000 bajya kurisinyira nabyo ni ikindi kibazo. Ni nka kwa kundi utajya kwiyamamariza ubuperezida utabonye imikono hajya ni 1000 ni ingahe. Ntabwo byoroshye. Muri make, ntabwo ibi bintu byoroshye, ntabwo ibi bintu byoroshye. Gusenga hagiye kujya hasenga umugabo hasiba undi, cyangwa se muri make banabireke. Yes, hanyuma rero nawe tanga comment utubwire uko ibi bintu uri kubyumva, kandi subscribe Kudushya Kingdom. Ndabakunda, nitwa Eric Radu.